Muy buenas noches. Mwiriweho. Amados hermanos y amigos. Bakundwa bene data. Baraha ndetse nabarebera kure. Icyampa. El ángel del pacto. Imigisha myinshi ya Yesu Kristo marayika w'isezerano ikaba kuri mwe mwese no kuri njye nanjye. Muri iri joro atwemerere gusobanukirwa ijambo rye avugane n'umutima wacu muri umwe. Adukingurire gusobanukirwa n'uko twuzuza ubumenyi bwa gahunda ye mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Ndifuza gusoma igitabo cyo kuva igice cya gatatu umurongo wa mbere ugakomeza. Apacentando Moisés icyo gihe Mose yaragiraga umukumbi wa Yetro sebukwe umutambyi w'i Madiyani, aturukiriza umukumbi nyuma y'ubutayu ajya ku musozi w'Imana witwa i Horebu. Marayika w'Uwiteka amubonekera mu kirimi cy'umuriro hagati kiva hagati mu gihuru cy'amahwa. Arareba abona icyo gihuru cyakamwe umuriro kicyakongoka. Mose aribwira ati, reka ntambike ndebe iri shyano riguye menye igituma igihuru kidakongoka. Uwiteka abonye yuko atambikishwa no kubireba, Imana imuhamagara iri hagati muri icyo gihuru iti, Mose, Mose. Aritaba ati, karame. Aramubwira ati, wikwegera hano, kandi kweturi inkweto mu birenge byawe, kuko uhagaze aho ari ahera. Kandi ti, ndi Imana ya so, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Mose yipfuka mu maso kuko atinye kureba Imana. Uwiteka aramubwira ati, nukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa kuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki gitwemwe n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferezi n'Abahevi n'Abayebusi. Nuko dore gutaka kw'Abanyisirayeli kwangezeho, kandi nabonye agahata Abanyegiputa babahata. Nuko none ngwino ngutume kuri Farawo ukure muri Egiputa ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Mose abwira Imana ati, ndi muntu ki wahangara kwegera Farawo ngo nkure Abisirayeli mu Egiputa? Aramusubiza ati, ni ukuri nzabana nawe, bizakubera ikimenyetso yuko ari jye ugutumye, nuko uzakura ubwo bwoko muri Egiputa mugakorera Imana kuri uyu musozi. Mose abaza Imana ati, ningera ku Bisirayeli nkababwira nti, Imana ya basekuruza banyu yabantumyeho, bakambaza bati yitwa nde, nzasubiza iki? Imana isubiza Mose iti, ndi uwo ndiwe. Kandi ti, abe ariko ubwira Abisirayeli uti, ndiho yabantumyeho. Icyamba ubugingo bwacu Imana ikabuhesha umugisha ijambo ryayo itwemerere kwisobanukirwa. Somo ryacu muri uyu mwanya ni Imana ya Aburahamu. Iryo ni ryo somo ry'uyu mwanya. Ushobora kwicara nyamuneka. Imana ya Aburahamu. Abraham es un descendiente de Adam. Abraham akomoka muri Adam. Encontramos que kandi turabona ko we ari mu murongo w'abakiranutsi. El vivió en yaratuye muri Uru y'Abakarudayo. Cyagihe muri yantara y'Ibabuloniyo. Nuko ahamagarwa n'Imana kugira ngo ave yajye mu gihugu Imana izamwereka, aricyo Imana izamuha umurage
we nabazamu komokaho Dios imana le escogió para por medio de imana yara batoranyije biciye muri Aburahamu kugira ngo habeho igihugu ishyanga nuko abakomoka muri Aburahamu mu buryo bw'umubiri na muri bo kandi hazakomoka mu Mesiya noneho urumva namwe ko imana ya Aburahamu ariyo mana ya Isaka ndetse n'imana ya Yakobo kandi nayo mana y'ishyanga ry'Abaheburayo aribo bakomoka muri Yakobo mu buryo bw'umubiri niyo mana umuremyi w'amajuru n'isi niyo mana ariyo ivugwa mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya mbere umurongo wa mbere havuga ngo mbere na mbere imana yaremye amajuru n'isi iyi niyo mana umuremyi w'amajuru ndetse n'isi iyi ni imana y'abakurambere bakuru b'Abisirayeli iyi ni imana y'ishyanga ry'Abaheburayo iyi niyo mana y'abahanuzi b'ishyanga ry'Abaheburayo batumwaga n'imana uko ibihe biha ibindi kandi iyi niyo mana yatumye umuhanuzi Mose kugira ngo abature ishyanga ry'Abaheburayo hari mu Misiri icyo gihe igihe cyo kubaturwa cyari cyageze nuko igihe cyo kubaturwa ko Abaheburayo bavanwa mu bucakara kigeze imana iramanuka ibwira Mose iti namanutse manuwe nuko nabonye akababaro k'ishyanga ry'Abaheburayo ndamanutse gukora iki kugira ngo mbabature mbavane muri ubwo bucakara niyo mpamvu Imana yamanutse kandi buri gihe Imana yigaragaje yo igomba kuba ifite igikoresho cy'umubiri cyitwa umuhanuzi kugira ngo yihishurira uwo muhanuzi ivugane n'uwo muhanuzi nuko ihe uwo muhanuzi ubutumwa bwagenewe icyo gihe nuko inatume n'uwo muhanuzi ku bantu abantu bafite isezerano kandi akaba ari nabo bategereje ugusohozwa kw'iby'Imana yabasezeranije uyu muhanuzi aza mu murima afite ubutumwa bw'Imana bw'icyo gihe kandi uwo ni we mubiri w'umuntu Imana iba irimo ikoresha muri icyo gihe ubw'Imana igiye gusohoza isezerano yateganyirije icyo gihe nuko rero Mose niwe wabaye igikoresho cy'umubiri cyo Imana yari irimo kandi yigaragaza kandi muri we haremwe ijambo ijambo ry'Imana riri mu mubiri w'umuntu witwa umuhanuzi Mose turabona ko yari yo mpamvu Imana yabwiye Mose iti kora ibi cyangwa se kora biriya Mose akabikora nuko ibintu bikabaho kuko yari Imana ubwayo Aburahamu ya Isaka na Yakobo umuremyi w'amajuru n'isi niyo yarimo yigaragariza biciye mu muhanuzi Mose kandi ahantu hose Imana ibiri iba yihishe buri gihe yitwikiriye yihishe mu gitwikirizo cy'umubiri w'umuntu biciye muri we akaba arimo ubwishyuza ishyanga ryayo noneho turabona ko ari Imana yakoze umurimo wo kubatura ishyanga ry'Abaheburayo ariko hakoreshejwe ukuboko kwa Mose biciye muri we Imana ikigaragarizamo umuhanuzi w'igihe kigari cya dispensation yari Mose biciye muri we niwe ijambo ry'Imana ryaturutsemo ku bwa dispensation shasha iyo cyo cyari igihe kigari cy'amategeko ni ukuvuga ngo Mose yari umuhanuzi wa dispensation afite ubutumwa bw'igihe kigari cya dispensation ku ishyanga ry'Abaheburayo kandi ubwo butumwa yaburonkaga buvuye ku Mana ari ku musozi wa Sinai nuko nawe akabiha Abaheburayo uko ni ku ishyanga ry'Abaheburayo ryaremwe nk'ishyanga nuko ryavukiye aho nk'ishyanga ku musozi wa Sinai noneho murumva namwe uburyo ki Imana biciye mu muhanuzi Mose yarigaragaje kugira ngo habeho ugutangizwa kw'iyo dispensation y'amategeko ariyo dispensation ya gatanu muri ama dispensation yose kwa arindwi yo Imana ifite yari kuzasohoza
Vamos a conamwe kera imana yashohoje dispensation ya gatanu y'amategeko kandi cyo gihe yarifitemo abahanuzi benshi kandi turabona ko wari umuhanuzi w'igihe kigari wa dispensation ya Mose no kuhanyuma imana yohereza abandi bahanuzi bandi nka Samuel nk'umuhanuzi Eliya nk'umuhanuzi Elisha nk'umuhanuzi Yesaya nk'umuhanuzi Yeremiya yohereza umuhanuzi Ezekiel yohereza Daniel yohereza umuhanuzi Habakuki yohereza umuhanuzi Zakariya yohereza umuhanuzi Maraki nuko bwa nyuma yohereza umuhanuzi Yohana umubatiza niwe wabaye umuhanuzi wa nyuma wo muri ico gihe kigari cy'amategeko. Niyo mpamvu Yesu yavuze muri Matayo 11 ko abahanuzi bose barahanuye kugeza kuri Yohana umubatiza, kuko Yohana umubatiza ni wari umuhanuzi wa nyuma w'igihe cy'amategeko. Yohana yari umuhanuzi w'igihembwe cya karindwi cyangwa se igisekuru cya karindwi cyo mu gihe kinini cy'amategeko. Niyo mpamvu Yesu avuga muri Matayo 11 umurongo wa 9 ugakomeza, ariko mwajyanywe n'iki kureba umuhanuzi? Ni koko kandi ndababwira yuko ari umuhanuzi cyane. Ubu ni wanditswe ngo dore ndenda gutuma integuza yanjye imbere yawe izakubanziriza igutunganirize inzira. Ndababwira ukuri yuko mu babyawe n'abagore hatigeze kubaho umuntu uruta Yohana umubatiza, ariko umuto mu bwami bwo mu ijuru aramuruta. Noneho kuki umuto wo mu bwami bw'amajuru aruta Yohana umubatiza? Impamvu ni uko Yohana umubatiza abarizwa mu ishyanga ry'abagaragu, aribo bwoko bw'Abaheburayo, bo ni abagaragu b'Imana, ariko umuto w'ubwami bw'amajuru nubarirwa mu bana b'abahungu n'abakobwa b'Imana. None se ufite agaciro ninde? Ni umugaragu cyangwa se umwana? Umwana niwe uba ukomeye imbere y'Imana. Nuko rero umuto cyane wo mu bwami bw'amajuru, umuto cyane wo mu bana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, uwo aruta Yohana umubatiza. Uhereye mu gihe cya Yohana umubatiza ukageza none, ubwami bwo mu ijuru buratwarana n'indwara zibugishamo imbaraga. Mu busobanuro bwa kera buravuga ngo ubwami bw'amajuru burakomeye, intwari nizo zibyigarurira. Noneho akomeje avuga kuko abahanuzi bose n'amategeko byahanuye kugeza igihe cya Yohana. Ni ukuvuga ngo abahanuzi bo mu isezerano rya kera barangirije kuri Yohana, kandi niba mushaka kubyemera niwe Eliya wahanuwe ko azaza. Abaheburayo bategereje ukuza k'umuhanuzi Eliya, ariko bo bategereje Eliya wa wundi ubwe, ariko isezerano ryo kuza kwa Eliya kwari ukuza k'ubukozi bwa Eliya mu wundi mugabo. Kandi uwo mugabo wundi yabaye Yohana umubatiza, niwe waje kuba integuza yo kuza kwa mbere kwa Mesiya nka mesaje, ari waje gutegurira umwami Mesiya inzira mu kuza kwe kwa mbere. Noneho mu kuza kwa kabiri kwa Kristo, kandi dufite isezerano yo kuza kwa Eliya atunganya inzira, ateguriza inzira ya Mesiya mu gihe cy'iherezo. Iri sezerano kandi naryo ryarasohoye, kandi uyu muhanuzi mesaje ufite umwuka n'imbaraga za Eliya yari Revera William Branham. Noneho mwumve namwe uburyo ki mu gihe cya Yesu integuza ye yari Yohana umubatiza, nuko nyuma akurikiraho umusigwa w'Imana aje mu gisekuru gisha na dispensation nshyashya. Umusigwa w'Imana wa dispensation y'ubuntu ndetse mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka. Iyo niyo mpamvu Yesu niwe wabaye ibuye rikomeza imfuruka, ryabuye rikomeza imfuruka bubatsi banze, ariwe Yohana umubatiza yavuze bati dore ngiyo umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yamugaragarije ko ariwe wa muntu Yohana yavugaga ko azaza hanyuma ye, ari nawe yari mategurira inzira. Noneho nimwumve namwe
esa primera venida de Cristo ukuza kwambere kwa Kristo kwasohoreye hagati mu baheburayo kandi ibyo ntago byari ibindi hago kwari gusohozwa kwisezerano ry'Imana biciye muri Maraki igice cya gatatu umurongo wa mbere havuga ati dore nzatuma integuza yanjye izambanziriza intunganyiriza inzira yabaye Yohana Umubatiza umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe ninde uzaza hanyuma Yohana Umubatiza n'umwami ari w'abaheburayo bashakaga kandi akomeje kuvuga ati marayika w'isezerano uwo mwe mwifuza ninde uzaza marayika w'isezerano ni ukuvuga ngo marayika wa Yehova ari we wa wundi wiyeretse umuhanuzi Mose cya gihe hariya muri ku musozi wa Sinai ari nawe wamubwiye ati ndi Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo niwe wasezeranijwe ko azaza kugira ngo asohoze ukuza kwe kwa mbere hagati mu ishyanga ry'abaheburayo niwe wanabatuye ishyanga ry'abaheburayo bicye umuhanuzi Mose iriya mu Misiri ari nawe wigaragaje mu nkingi y'umuriro kandi biciye muri uko kwigaragazwa turabona ko yakoze ibitangaza bikomeye ku bw'ineza y'ishyanga ry'abaheburayo ariko gikoresha Imana yari ifite yari umuhanuzi Mose yo mpamvu tubona ko umuhanuzi Mose rimwe na inshuro nyinshi Mose yabaga ari muri iyo nkingi y'umuriro ndetse tukanabona kandi ko bwa kabiri ubwo umuhanuzi Mose yazamutse ku musozi Sinai turabona ko mu gihe yamanutse mu maso he harakaga harabagiranaga cyane hakaka ariko we ntiyari abizi nuko hanyuma yaje gushyira igitwikirizo mu maso he gusa icyo gitwikirizo yagikuragaho igihe yabaga ahagaze imbere y'Imana nuko yagaruka mu bantu noneho akisubiza w'icyo gitwikirizo kuva 34:29-35 ariko uwo muhanuzi akabwira ishyanga ry'abaheburayo akababwira ijambo ry'Imana nuko yarangiza kuvuga iryo jambo turabona ko yongeraga akisubizaho cya gitwikirizo nuko uko ni kubwiza bw'Imana bwarabagiraniraga ku ruhu rwe no mu maso ye hose abaheburayo ntibashoboraga kububona igihe Mose yabaga yitwikiriye mu maso he noneho murabona ko iyi Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ari we muremyi w'amajuru n'isi yaravuze muri Yohana Mutagatifu igice cya mbere umurongo wa mbere ugakomeza yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose ni wowe biremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe no kuvuga ibyaremwe byose byakozwe nawe na jambo wari kumwe n'Imana kandi yari Imana ese inshinga ijambo kumwe n'Imana ninde yari Imana ninde uyu ni marayika w'isezerano marayika wa Yehova niwe Imana ubwayo mu mubiri wayo wa Teofania witwa umubiri wa Teofania w'Imana iyo Teofania yitwa jambo w'Imana cyangwa se yashinga y'Imana noneho nimurebe ibyo tubwirwa byose na yashinga y'Imana muri we hari mu bugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu uwo mucyo uvira mu mwijima ariko umwijima ntiwawumenya hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana uwo yazanywe no guhamya iby'uwo mucyo ngo atume bose bizera icyakora uwo si we uwo mucyo ahubwo niwe wahamije ibyawo iby'uwo mucyo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese noneho aje gutemura iyi si uyu mucyo nyamukuri
ovvira abantu bose haravuga ngo mbere na mbere ari mwisi kandi isi niwe yiremye ari kwisi ntiyamumenya yaje mube ishyanga ry'abaheburayo ariko abe ntibamwakira ariko abamwakiriye bose bakemera izina rye yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana abo nabyawe n'umwuka w'Imana biciye mu kuvuka ubwa kabiri aravuga ngo jambo wo yabaye umubiri abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana umwana w'ikinege wase yuzuye ubuntu n'ukuri murumva namwe uburyo ki yishinga jambo yaje ku isi hagati mu ishyanga ry'abaheburayo ni ukuvuga ngo byari mu mubiri wa kimuntu yaje mu mubiri w'umuntu hagati mu ishyanga ry'abaheburayo yambaye yitwikiriye wa mubiri w'umuntu witwa Yesu w'i Nazareti uwo mubiri wa kimuntu waremwe n'Imana waremwe na marayika w'isezerano kubwa jambo uwo mubiri waremewe mu nda ya Mariya witwa Yesu niwe wabyawe n'umwari w'isugi Mariya iriya i Betelehemu y'i Yudaya muri uwo mubiri hari harimwo jambo wahoranye n'Imana kandi wari Imana kandi muri we harimo Imana Imana yari mu mubiri wa Teofania umubiri wo mu ijuru rya gatandatu nuko hanyuma yiremera umubiri w'inyama mu nda ya Mariya ariwo witwa Yesu wavuka i Betelehemu y'Yudaya muri uwo mubiri w'inyama Imana yari urimo yigaragariza mu mubiri w'umuntu itura ibana n'ishyanga ry'abaheburayo nk'umuntu ariko utunganye ariwe wishyizeho ibyaha byacu arapfa ku musaraba i Karuvari kuki kuko iyo niyo ari impamvu yo kuza kwe kwa mbere hagati mu ishyanga ry'abaheburayo kugira ngo yisheho ibyaha byacu nuko atange inshungu yo gucunguzwa kwacu gucungurwa kwacu nuko ikiremwa muntu cyari cyatakaje mu ngobyi y'Edeni umurage wacu twari twatakaje uburenganzira bw'umurage wacu Imana yaduhaye nuko ikiremwa muntu cyari cyatakaje uburenganzira bwo kubaho iteka ryose byanditswe biravuga ngo kuko bose bakoze icyaha baraguye ntibashikira ubwiza bw'Imana Baroma 3:23 kandi byanditswe biratwigisha ngo ingaruka y'icyaha ni urupfu Baroma 6:23 nuko rero ikiremwa muntu kuko ari umuragwa w'ubugingo bw'iteka rero mu gukora icyaha imbere y'Imana yatakaje uburenganzira mu kubaho iteka ryose takaza umurage we mu yandi magambo abafashwe n'urupfu iyo niyo mpamvu rero ikiremwa muntu iyo kivutse ku isi kiba cyarakatiwe ko kizapfa nuko uko imyaka igenda ihita iminsi igenda igabanuka yo kubaho aha ku isi kandi umunsi ku wundi agenda yegereza urupfu rw'umubiri rw'umubiri we ndetse rimwe na rimwe mbere y'igihe cya gisanzwe mbere y'imyaka 70 cyangwa mbere y'imyaka 80 ku biremwe abantu bamwe bagenda mbere y'icyo gihe imibiri yabo ikagenda kubera impamvu runaka abandi bageza ubwo bageza imyaka 70 abandi bageza imyaka 80 abandi bageza 90 abandi bageza imyaka 100 ariko murabona ko nyuma umubiri w'inyama urapfa kuko wakatiwe kuzapfa kubera urupfu icyaha hariya mu ngobyi y'Edeni kandi Kristo aravuze ati nigezira no kuri n'ubugingo nta n'umwe wagira kuri data adaciye muri njye ni ukuvuga ngo kugira ngo hasubire mu bugingo bw'iteka nta yindi nzira ibaho nta yindi bugingo bubaho ahubwo gusa nta kundi kuri kubaho uretse umwami Yesu Kristo iyo niyo mpamvu ariwe wasohoje igitambo cyo kumusaba i Karuvari kugira ngo we
adusubize mu bugingo bw'iteka kugira ngo bityo asohoze umurimo w'ubucunguzi. Gucungura ni ugusubiza mu mwanya w'inkomoko. Kugira rero ngo abana bahungura abakobwa b'Imana basubizwe mu mwanya wabo w'inkomoko mu bugingo bw'iteka. Igitambo cya Kristo cyari gikwiriye, byari bikwiriye ko ikiremwa muntu gipfa kidafite icyaha, kandi umwe gusa wujuje ibyo bisabwa ni umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Niwe waje adafite icyaha, kuko yaje yaremwa kubwo kuremwa guturutse ku Mana. Iyo niyo mpamvu rero dushobora kubona impamvu ko Kristo apfiriye ku musaraba i Karuvari, ari nabyo byagaragajwe mbere mu bitambo by'amaturo abaheburayo batambiraga Imana cya gihe mu rusengero rukuru, mu bitambo by'amasekurume y'ihene, igitambo cy'impongano cyatambwaga ku itariki 10 z'ukwa karindwi, ndetse yashushanywaga n'abana b'intama batambwaga kuri Pasika, ndetse n'ibindi bitambo byose by'inyamaswa by'amatungo, byose byerekanaga Kristo n'urupfu rwa Kristo ku musaraba i Karuvari. Ndetse Kristo mu rupfu rwe rwashushanyijwe, Mose yarwerekanye igihe Mose yari mu butayu, bisanga badafite iryo shanga ridafite amazi, batakambira Mose. Nuko nyuma Imana ibwira Mose ngo arajya kuri rwa rutare, ni ukuvuga ngo cya gitare. Nuko Mose yagomba gukubita icyo gitare n'inkoni, nuko rwa rutare rukabaha amazi. Nuko Mose akubita urutare cya gitare kizana amazi kiyaha iryo shanga. Ibi byose bishushanya urupfu rwa Kristo ku musaraba i Karuvari, aho yakubiswe ku bw'ibyaha byacu kugira ngo bityo aduhe amazi y'ubugingo bw'iteka y'agakiza, kugira ngo aduhe amazi y'umwuka we wera kubw'ubugingo bw'iteka. Nuko akore muri twe atyo ukuvuka gushya biciye mu kwizera Kristo nk'umucunguzi wacu, ariyo mpamvu atwezaho ibyaha byacu tugahabwa umwuka we wera. Nuko agakora muri twe ukuvuka gushya ariko Kristo yabwiye Nikodemo. Noneho urabona ko umukundwa wacu umwami Yesu Kristo ntabwo ari undi, ahubwo ni marayika w'isezerano, marayika wa Yehova, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, ariyo yambaye umubiri w'umuntu. Nuko itura hagati mu ishyanga ry'Abaheburayi y'imyaka 33, yambaye umubiri umeze nk'uw'abantu kugira ngo asohoze umurimo w'ubucunguzi i Karuvari ku musaraba. Mesiya ku Baheburayo ni Imana ubwayo ije mu buryo bw'umuhanuzi, ariko ntibabashije gusobanukirwa ko umuhanuzi wabaye hagati yabo witwa Yesu w'i Nazareti yari Mesiya agomba kuza mu ishyanga ry'Abaheburayo. Ntibamenye ko uwe ubwe yari Imana ubwayo, Imana ya Aburahamu, ya Isaka, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, marayika w'isezerano, marayika wa Yehova yambaye umubiri w'umuntu kugira ngo asoze umurimo w'ubucunguzi i Karuvari ku musaraba. Nuko hanyuma agahamagara agakusanyiriza hamwe abantu bose bafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, ari nabo bamwe bazaba batuye hagati mu ishyanga ry'Abaheburayo, n'abandi nabo bakaba batuye mu ishyanga ry'abanyamahanga. Ni ukuvuga ngo mu bantu b'abanyamahanga cyangwa se abandi bantu batari Abaheburayo. Noneho dushobora kubona ko iyi Mana ya Aburahamu, na Isaka, na Yakobo ni inde, ariyo imaze gupfa no kuzuka mu mubiri wayo ufatika. Nuko hanyuma yo kubana aha ku isi mu minsi 40 yiyereka abigishwa be yamaze kuzuka mu bihe bitandukanye. Nuko nyumira arazamuka ajya mu ijuru, aje iburyo bw'Imana mu ntebe y'Imana y'ubwami yo mu ijuru kujya gukora umurimo wo kwingingira abantu bose bafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama yanditswe isi itararemwa, kugira ngo bityo
igitambo cya Kristo cyo kumusaba Karuvari kibashe kuba gifite agaciro kuri abo bantu. Aba bantu nabo mu gihe bemerewe kubamo bumva ijwi ry'Imana, nkuko ijwi ry'Imana ribageraho ubutumwa bw'Imana muri icyo gisekuru bariho bubageraho, bo bakakira Kristo nk'umucunguzi wabo, nuko ibyaha byabo bakabyezwa n'amaraso ya Kristo, nuko bagahabwa umwuka wera, umwuka wa Kristo. Nuko muri abo bantu bityo hagakorwamo kuvuka gushya. Uko niko Kristo yakomeje guhamagara kusanyiriza hamwe intore, uko ibisekuru bigenda bisimburanwa, kandi agakora mu bantu mu kuvuka gushya. Bakomeje kuvukira mu mubiri w'ibanga wa Kristo, ariryo torero ry'Umwami Yesu Kristo. Nuko Kristo yadushyize mu mwanya wo mu ijuru, wo mu kirere muri Kristo Yesu, mu kuduha umubiri wa Teofaniya wo mu ijuru rya gatandatu. Abaefeso 2:6. Nuko ku munsi wa nyuma, aricyo kinyagihumbi cya karindwi, ariwo munsi witwa umunsi w'umwami, umunsi wa Yehova, kuri uwo munsi azaduha umubiri w'iteka yasezeranije twebwe, noneho ndetse n'abatambutse bagiye mu gihe cyatambutse. Niyo mpamvu Kristo yavuze ngo azabazura ku munsi wa nyuma. Ni bande Yesu Kristo azazura ku munsi wa nyuma? Yarabivuze, abazazura yarabavuze. Yohana 6:40, ubushake bw'uwantumye nubwira mu bayantumye bose ntazazimiza n'umwe, ahubwo nzamuzure ku munsi wa nyuma. Aravuze ngo afite ubutumwa bwo kuzazura abo Ise yamuhaye. Avuze ko azabikora ryari? Ku munsi wa nyuma. Kuko icyo Data ashaka ari ikintu kugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho. Nanjye nzamuzure ku munsi wa nyuma, ku munsi w'imperuka. Iri ni isezerano ritanzwe n'umukundwa wacu Umwami Yesu Kristo. Kuko niko bimeze muri gahunda y'Imana yashyizweho mbere isi itararemwa. Iyo niyo gahunda Kristo azaba arimo asohoza ku munsi wa nyuma. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ikintu azaba arimo ahimba, ahubwo ni ikintu azaba arimo akora kandi kiri muri gahunda y'Imana. Gahunda y'Imana yagize isi itararemwa. Imana ibyo irimo isohoza n'ibyo yapanze, kandi yabipanze isi itararemwa. Rero yakomeje gukora kurema ishyanga rishya biciye muri Adamu wa mbere. Haje ubwoko bw'abantu, inyoko muntu. Turabona uko urungano rugenda rusimburanwa n'urundi rungano, abantu b'igihe kimwe. Ni ukuvuga ngo ni abantu baguye baravuka bagapfa, kandi aha ku isi bahafite ibibazo byinshi cyane. Ariko biciye muri Adamu wa kabiri, Imana irimo irarema ishyanga rishya. Iryo shyanga rishya, abo bantu bandi bashya bagizwe n'abagize itorero ry'Umwami Yesu Kristo, babyawe n'amazi no mu mwuka. Abo ngabo ni abizeye umukundwa wacu Umwami Yesu Kristo, kandi bakamwemera Kristo umucunguzi wabo, bakezwa ibyaha byabo n'amaraso ya Yesu Kristo, nuko bagahabwa umwuka wa Yesu Kristo. Uko niko twavukiye mu bwami bw'Imana, kandi twashyizwe mu mubiri w'ibanga wa Kristo, wa Yesu Kristo, mu gisekuru cyo twe twemerewe kubamo mu gihe cyacu. Kuko n'abandi nabo abandi bagiye bavukira mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gihe cyatambutse, bagiye bashirwa mu gisekuru cy'igihe bemerewe kubamo. Noneho twebwe ubu turi mu gihe cy'iherezo, ubwo turabona ko itorero ry'Umwami Yesu Kristo, neza nka Sara umugore wa Aburahamu, yahawe impinduka kugira ngo abashe guhabwa umwana w'isezerano. Itorero ry'Umwami Yesu Kristo muri iki gihe cya nyuma rigiye guhabwa impinduka, kandi Imana itorero ryayo izarisubiza mu busore, kugira ngo abashe kuzana ugusohozwa, ribashe kuzana gusohozwa ko kuza k'umwana w'isezerano. Kubwo gusohora ko kuza kwa kabiri kwa Kristo, Kristo itorero rye yongera kandi akarisubiza mu bukumi, nk'uko
byabaye kuri Sara kugira ngo bityo ribashe abashe kubyara umwana w'isezerano biciye rero mu itorero rye nuko bizamera kuri uyu munsi wa nyuma nka kwa kundi ukuza kwa mbere kwa Kristo kwabereye kwazanywe mu Baheburayo niryo ryari itorero ryo mu isezerano rya kera rero iryo ryari itorero ryo mu gihe muri dispensation y'amategeko noneho muri cyo gihe hagati mu itorero ryo muri dispensation y'amategeko hasohoreye ukuza k'umwana w'isezerano umwana wa Aburahamu ukuza kwa Mesiya hagati y'ishyanga ry'Abaheburayo noneho ku munsi wa nyuma ukuza kwa Mesiya ukuza k'umwami kuzasohorera hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo nka kurya ukuza kwa mbere kwa Kristo kwasohore hagati mu ishyanga ry'Abaheburayo itorero ry'umwami Yesu Kristo niryo ritegereje ukuza kwa kabiri kwa Kristo kandi ukuza kwe kwa kabiri aje nk'intare yo muryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye abyaka noneho dushobora kubona ko muri iki gihe cy'iherezo Imana ya Abraham Imana ya Isaka Imana ya Yakobo ariyo yakomeje kwigaragaza mu bisekuru byatambutse n'amadispensasiyo yatambutse igasohoza umurimo wagenewe buri gisekuru na buri dispensasiyo mu gihe cyatambutse turabona ko mu bihembwe birindwi by'itorero ry'amanyamahanga yakomeje kwigaragariza muri buri marayika message noneho ubu ku munsi wa nyuma izabirimo yigaragariza mu itorero rye nabwo muri marayika we message muri marayika w'umwami Yesu Kristo nuko bityo Kristo azasohoza biciye muri marayika we message ibyo yasezeranije kuri uyu munsi wa nyuma mu itorero rye noneho marayika w'isezerano marayika wa Yehova ariwe wabanye wigaragarije muri mutagatifu Pawulo Pawulo aravuga ngo sinjye uriho ni Kristo muri njye ni nawe wigaragarije mu bandi ba marayika ba mesaje batandukanye be mu bisekuru bitandukanye by'itorero ry'abanyamahanga noneho mu gisekuru cya karindwi yigaragarije muri Amerika y'Amajyaruguru muri Revera William Branham ariwe wari integuze kuza kwa kabiri kwa Kristo yaje afite gusigwa n'umwuka wa Eliya mu nshuro ya kane ateguza ukuza kwa kabiri kwa Kristo noneho muri iki gihe cy'iherezo azaba arimo yigaragariza muri marayika w'umwami Yesu Kristo mu gisekuru kibere komeza imfuruka muri dispensasiyo y'ubwami mu ntara y'Abanyamerika Latine no muri za Karayibe neza nka rwa rusenge ya ngando yubatswe na Mose kimwe n'urusengero rukuru rwubatswe na Salomo ahera ahera cyane hari hahereye iburengerazuba Kristo rero mu kubaka urusengero rwe rwo mu mwuka ryo torero rye ahera ahera cyane mu rusengero rwe habugenewe ni iburengerazuba kandi iburengerazuba ni muri Amerika Latine na Karayibe kuko umugabane wo mu majyaruguru y'iburengerazuba ariho Amerika y'Amajyaruguru habereye igisekuru cya karindwi cy'abanyamahanga byasohoye mu gihe cy'ubukozi bw'integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo muri Revera William Marion Branham noneho ubu hagenewe Amerika Latine na Karayibe muri iki gihe cy'iherezo mu gihembwe cya nyuma cy'abanyamahanga kuza kwa marayika wa Yehova marayika w'isezerano kwigaragaza ko kwa nyuma binyuriye biciye muri marayika w'umwami Yesu Kristo noneho marayika w'umwami Yesu Kristo wo n'umuhanuzi w'igisekuru cy'ibere komeza imfuruka muri dispensasiyo y'ubwami biciye muri we marayika w'isezerano marayika wa Yehova azaba arimo atangira muri we ubutumwa bwe bwa nyuma noneho marayika w'umwami Yesu Kristo ntabwo ari umwami Yesu Kristo kabone n'ubwo umwami Yesu Kristo azaba arimo yigaragariza muri marayika we message ni nk'uko yigaragarije mu bandi ba marayika ba mesaje abo yagize mu bihembwe cyangwa se ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga kandi yanigaragarije no mu buhanuzi mu isezerano rya kera aribo babarirwa mu bagaragu b'Imana ni ukuvuga ngo mu ishyanga ry'Abaheburayo aribo bagaragu b'Imana noneho ba marayika barindwi ba mesaje abo bo babarirwa mu bana b'Imana nuko rero ubu noneho hagati mu nzu y'Imana hagati mu bana b'Imana
hazaberamo ukwigaragaza ko kuza kwa kabiri kwa Kristo. Hazaba ari ukwigaragaza kwa marayika w'isezerano, marayika wa Yehova, ari we Kristo ubwe, ari we wabaye umubiri hashize imyaka 2000 yatambutse, kandi yigaragarije hagati mu ishyanga ry'Abaheburayo. Muri iki gihe cy'iherezo, marayika w'isezerano, marayika wa Yehova azaba arimo yigaragariza muri marayika we mesaje, nk'uko yigaragarije mu bandi ba mesaje bose b'ibihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga. Kandi biciye muri marayika we mesaje, azaba arimo aduha biciye muri ubumenyi bw'ibintu byose uko bizagenda bikurikirana, kuko bigaragara mu bizahishwa igice cya kane umurongo wa mbere, havuga ati: zamukuze hano, nzakwereka ibintu bizabaho hanyuma y'ibyo. Tuzazamukira he? Tugomba kuzamuka mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka, aricyo gisekuru cyo kwigaragarizamo kwa marayika w'isezerano, marayika wa Yehova Yesu Kristo mu mwuka wera, biciye muri marayika we mesaje ku munsi wa nyuma hagati mu itorero ry'abanyamahanga. Hanyuma mu byahishuwe 22:6, turabona ko biciye muri marayika we mesaje, niho aduhera ubumenyi bw'ibi bintu byose bigomba kubaho vuba, kuko biciye muri marayika we mesaje, niho Yesu Kristo mu mwuka wera, marayika w'isezerano, marayika wa Yehova azaba arimo yigaragariza ku munsi wa nyuma uyu, nuko anatubwira ibintu byose uko bizagenda bikurikirana. Ibyahishuwe 22:6 aravuga ati, arambwira ati: aya magambo ni ayo kwizerwa kandi ni ay'ukuri. Umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kugira ngo yereke abagaragu be ibintu bigomba kubaho vuba. Azabicisha muri nde? Ubumenyi bwose bw'ibintu bigomba kubaho vuba bidatinze bizacya muri nde? Azabicisha muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Ndetse no mu byahishuwe 22:16 aravuga ati: jewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibi kubw'amatorero yose. Yesu avuze ngo azatuma nde kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose ku matorero yose? Aravuze ngo yohereje marayika we mesaje. Biciye muri marayika we mesaje mu itorero rye, niko itorero rye rizamenya ibintu byose uko bizagenda bikurikirana vuba. Biciye muri marayika mesaje uri mu itorero ry'umwami Yesu Kristo, kugira ngo arihe ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba. Ni ukuvuga ngo amasezerano yose yatanuwe, yasezeranijwe y'iki gihe cy'iherezo. Nuko niko azahishura ubuhanuzi bwinshi bwe ku munsi wa nyuma, azahishura ubuhanuzi bwo ku munsi wa nyuma mu itorero ry'umwami Yesu Kristo, kugira ngo itorero rimenye ubwo buhanuzi, kandi bityo rinaronke n'inyungu zo gusohozwa k'ubwo buhanuzi uko buzagenda busohora, uko ibihe bigenda bikurikirana. Noneho dushobora kumva ko umurimo w'iki gihe cy'iherezo ni umurimo w'Imana ya Aburahamu, ariyo Mana ya Isaka, ndetse kandi niyo Mana ya Yakobo, ndetse niyo Imana y'ishyanga ry'Abaheburayo, ni nayo kandi Imana y'abahanuzi bo mu isezerano rya kera, kandi niyo Mana ya Yesu, ariyo yari muri Yesu, imbere muri Yesu. Iyo niyo Mana y'intumwa za Yesu, mutagatifu Petero, mutagatifu Yohana, Ndereya n'abandi bigishwa ba Yesu, ni nayo kandi yari muri mutagatifu Pawulo. N'Imana ubwayo yari muri ba marayika barindwi b'itorero ry'abanyamahanga. N'Imana ubwayo muri marayika wa karindwi wiri mesaje wiriya muri Marion Branham. N'Imana mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. N'Imana muri marayika mesaje w'umwami Yesu Kristo muri gisekuru cy'ibere komeza imfuruka, muri dispensation y'ubwami. Niyo Mana ya buri muntu wese uriho muri kino gihe cy'iherezo, ariyo yakomeje kwigaragariza mu itorero rye mu gisekuru rya mukindi, imbere mu itorero muri mesaje ya buri gisekuru, ahamagara akusanyiriza hamwe intore za buri gisekuru mu ntara ahabereye mu gisekuru aho cyasohoreye. Noneho twebwe nitwe twahawe umugisha wo kugira Imana ya Aburahamu muri Amerika Latini na Karayibe yigaragaza inahamagara ikusanyiriza hamwe intore zo muri kino gihe cy'iherezo. Noneho kugira ngo Imana ya Aburahamu yigaragaze ihamagara ikusanyiriza hamwe intore zayo, rero itumye marayika we mesaje Yesu Kristo. Aravuze ati: jewe Yesu itumye marayika wanjye kugira ngo abahamirize ibyo bintu byose kubw'amatorero.
kandi turabona ko Yesu Kristo yabivuze muri Matayo 24:31 azatumisha abamarayika b'ijwi rikomeye ry'impanda kandi bazakusanyiriza hamwe intoreze. Noneho dushobora kumva ko uguhamagara kwa Kristo marayika w'isezerano, marayika wa Yehova, kuri uyu munsi wa nyuma bizaba bibereye muri marayika w'imesaje. Biciye muri marayika w'imesaje, Imana izaba irimo ivuza impanda ya nyuma, ariyo mpanda ya nyuma ariryo jwi rikomeye ry'impanda, kandi izaba irimo ihamagara ikusanyiriza hamwe intoreze nizo hagati mu ishyanga ry'Abaheburayo. Abo bazaba ari 144 by'Abaheburayo. Iryo jwi rikomeye ry'impanda ubwaryo cyangwa se impanda ya karindwi ku ishyanga ry'Abaheburayo, ku ntorezo mu banyamahanga, ku itorero ry'umwami Yesu Kristo, iyo niyo ikimenyetso cya karindwi. Ni ukuvuga ngo ikimenyetso cya karindwi n'impanda ya karindwi ni ikintu kimwe, ni kimwe mu buryo ku Baheburayo. Haba ari ku Baheburayo no ku itorero ry'umwami Yesu Kristo. Mu butumwa bwitwa ibigega bitobaguritse, intego zo kuza kwa kabiri kwa Kristo, William Marion Branham yabivuze muri buryo bukurikira: kuko impanda y'Imana ni ukuvuga ngo ya mpanda ya nyuma, hamaze kuvuga esheshatu, noneho impanda ya nyuma kimwe n'ikimenyetso cya nyuma ni ukuza k'umwami. Izavuga niki kizavuga impanda ya nyuma, iyo mpanda ya karindwi ariyo ikimenyetso cya karindwi, kandi impanda ya karindwi kimwe n'ikimenyetso cya karindwi ni ukuza k'umwami. Azavuga ukuza k'umwami, azahishura ukuza k'umwami, azaha ubumenyi itorero ry'umwami Yesu Kristo biciye mu butumwa bwiza bw'ubwami. Ari ubwo butumwa bwiza nibwo burimo ubwiru bwahishuye ukuza kwa kabiri kwa Kristo, kandi biciye muri ubwo butumwa harimo buvuga cyane ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Ubwo butumwa buhishurirwa buhishura itorero ry'umwami Yesu Kristo, ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi. Ku Baheburayo ni ubwiru bw'impanda ya karindwi. Nuko uko niko itorero ry'umwami Yesu Kristo rizaronka guhishurirwa ukwizera kurihesha kuzamurwa, guhindurwa no kuzamurwa muri iki gihe cy'iherezo. Naho niho hakubiyemo kwizera kwizamurwa ku ntore z'Imana zo ku munsi wa nyuma mu biri w'ibanga wa Yesu Kristo, isekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, ndetse no kubw'umuzuko w'abapfuye bizeye Kristo batambutse mu bisekuru byatambutse. Iyo niyo mana ya Aburahamu iza, ibyo ni byo Imana ya Aburahamu iza birimo isohoza muri iki gihe cy'iherezo, kuko Imana ya Aburahamu ni nayo mana yacu. Kuko intumwa Pawulo yabivuze mu rwandiko ku Bagalatiya, igice cya gatatu mu rwandiko yandikiye Abagalatiya, igice cya gatatu ndashaka kuhasoma. Vamos a ver reka turebe lo que nos dice icyo San Pablo en esta carta mutagatifu Pawulo atubwira muri uru rwandiko a los Galatas, yandikiye Abagalatiya gatatu umurongo wa gatandatu kugeza kuwa cyenda: kuko Aburahamu yizeye Imana bikamuhwaniriza no gukiranuka, mumenye yuko ari nako abiringira kwizera ari bo bana ba Aburahamu. Turi abana ba Aburahamu kubwo kwizera, kubwo kwizera Yesu Kristo umucunguzi wacu, ari we ukora muri twe ukuvuka gushya, ndetse mu yandi magambo turi abana ba Yesu Kristo, ari we wavukiye mu Baheburayo. Noneho mu yandi magambo mu buryo bwo tuvuze mu rurimi rwa ku isi, nawe ni Umuheburayo.
kubwo kuvuka kubwo kuvukira hagati mu ishyanga ry'abaheburayo noneho natwe turonse ukuvuka ubwa kabiri biciye muri Yesu Kristo mu kumwizera nk'umucunguzi wacu ibyaha byacu akabyesha amaraso ye tugahabwa umwuka we wera noneho natwe turi abana ba Aburahamu mu yandi magambo twebwe tubarirwa muri Isirayeli iyo mu mwijuru y'umwuka kuko ari Isirayeli yaha ku isi hakabaho na Isirayeli yo mu buryo bwo mu mwuka noneho Isirayeli yo mu mwuka ni ifite isezerano y'umuzuko kubabarirwa muri Isirayeli yo mu mwuka baba barapfuye hariho n'isezerano ryo guhindurwa kubazaba twe turiho turi bazima ari byo tubarirwa muri Isirayeli yo mu mwuka buri muntu wese wemeye Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu ibyaha bye akabyeza mu maraso ya Yesu Kristo akaba yarakiriye umwuka we wera uwo abarirwa muri Isirayeli yo mu mwuka mu yandi magambo uwo ni umwana wa Aburahamu cyangwa se umwana w'umukobwa wa Aburahamu yaba ari umugabo cyangwa umugore uwo ni umwana w'umuhungu cyangwa se umukobwa wa Aburahamu mu yandi magambo dufite Imana imwe ya Aburahamu nk'Imana yacu ariyo yabaye umubiri igatura hagati mu biremwa abantu imenywa ku izina Yesu wa mubiri wari urimo wigaragarizwamo marayika w'isezerano wa mubiri warimo wigaragarizamo marayika wa Yehova marayika Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo ihindu ku mubiri yitwa Yesu niwe Imana ya Aburahamu noneho ntabwo ari Imana ya Aburahamu gusa ahubwo ni Imana y'ishyanga ry'Abaheburayo kandi nayo Mana yacu mu isezerano rya kera yitwaga marayika wa Yehova cyangwa se marayika w'isezerano ni umwami Yesu Kristo mu isezerano rishya marayika w'isezerano marayika wa Yehova yamba yihishe mu mubiri mu muntu Yesu w'i Nazareti nuko amaze kuzamuka mu ijuru ku munsi wa Pentecoste hamanutse umwuka wera wakomeje kuba hagati mu itorero rye kuva mu isekuru kujya mu kindi nde Imana ya Aburahamu marayika wa Yehova marayika w'isezerano yigaragariza kuva mu isekuru kujya mu kindi biciye muri ba mesaje be kandi hagati mu itorero rye asuka imigisha myinshi ayisuka kuri Isirayeli yo mu mwuka ayisuka ku bana ba Aburahamu kuko Isirayeli yo mu mwuka ni abakomoka muri Aburahamu mu yandi magambo rero Imana ya Aburahamu ni Imana yacu niyo mana y'itorero ry'umwami Yesu Kristo twarimo twumva Imana ya Aburahamu iyo ari yo none kuri uyu munsi wa nyuma cyangwa se umunsi w'iherezo yasezeranije imigisha myinshi kuri buri wese muri mwe no kuri jye nanjye muri Amerika Latine ndetse no muri Karayibe iyi niyo ntara aho yo izaba irimo isuka imigisha ye myinshi kandi hanyuma izanayisuka ku Baheburayo kuri jye ryari ihirwe rikomeye cyane kuba ndi kumwe namwe mbaho ubuhamya bw'Imana ya Aburahamu ariyo iri kumwe natwe mu ntara y'Abanyamerika Latini na Karayibe ari nayo uri mu itorero ryayo kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka aricyo gisekuru muri cyo naho niho itorero ry'umwami Yesu Kristo riri kuri uyu munsi wa nyuma icyampa imigisha myinshi y'Imana ya Aburahamu yose ikaba kuri buri umwe mwese no kuri jye nanjye mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo amen kandi amen murakoze cyane kuba muteze amatwi mwitonze bene data bakundwa muri aha n'abarebera kure
nuko naho ku cumweri imana nibishaka mu gitondo saa yine za mu gitondo tuzagira igiterane indirimbo n'indirimbo z'amashimwe nuko hanyuma nzaba ndi kumwe namwe mbigisha inyigisho za mu gitondo noneho saa kenda z'umugoroba tuzagira igiterane cya kabiri icyampa Imana ikabaha umugisha ikabarinda mwese naho ku cumweru Imana nibishaka.